ubu ngubu ubuzima bwaragaze nta muntu kirya nta muntu kinywa byo biryo ntago ngiye byigeze bingeraho ne bagenzi banje turasaba icyo kurya ntago dusaba amafaranga cyangwa dusaba ikindi aho kugira ngo ubuzima dupfire mu ngo akazi karahagaze namajwi bamwe mu bakoraga akazi ko gukanika amagare ndetse nabakoraga akazi ko koza imodoka bo mu murenge wa Kigabire mu mujyi wa Rwamagana aho bavuga ko gahunda yo gufasha bagizweho n'ingaruka za COVID-19 bakoraga akazi kanyakabyizi itabagezeho mu majwi yabo bagize bati bakwaga hano tukabona ipura none ubu ngubu ubuzima bwaragaze nta muntu kirya nta muntu kinywa gahunda nigoma mu rugo byo biryo ntago ngiye byigeze bingeraho Nene bagenzi banje twese ngabantu bafite akazi ntago bigeze babiba kandi nta kazi dufite akanya karahagaze umuntu ukora ngo bwarishoboye ubwo ngo yarizigamye kandi umuntu ajya gahazana agakorera yo kurya akagenda nta kwizigama nta amafaranga aboneka yo kuba umuntu yakwizigama kandi aciye igihe kirekire nari umunamba nozaga imodoka imodoka zarahagaze murabizi ntizigenda mu kutagenda rero twicaye mu rugo mu kwicara mu rugo turimo turahapfira kuko ntacyo kurya tubona kandi turumva ngo biraza ese hari abo bigeraho nabo bitageraho ngo tubimenye ko twe tugiye kugwa mu buburire bwarahagaze si niba umuntu yakanekaga akabona nk'igihombo cyo kurya afite ngo muryango urumva nyine nakazi gahari kandi ufite umuryango urumva nabwo agwira umwana ngarya rimwe aba bose kandi bahuriza kugusaba uko bafashwa kubona ibyo kurya nk'abandi cyo dusaba nuko natwugwa ubufasha bw'ibyo kurya bwatugeraho kuko nta yandi mafaranga dukeneye yo kugira cyo yatumarira no kurya umuntu akareka kubwirwa cyakuburara turasaba icyo kurya ntago dusaba amafaranga cyangwa dusaba ikindi turasaba icyo kurya akazi karahagaze mugerageze mutuvugire kuko tubayeho nabi ibyo biryo batanze ntako ibyo katugera kuko nabyo twabonye ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buvuga ko ibiryo byo gufasha abaturage bagizweho n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 bidahagije ku buryo ngo byagera kuri buri wese ariko ngo ababakanishi ntibakwiye kumva ko bari mu cyiciro cyabo cyihariye ahubwo ngo bazakomeza kureba uko ibyiciro bitandukanye byafashwe nk'uko nabo bafite aho babarizwa mbonye umuvunyi na jaba yobora akarere ka Rwamagana ibyo dufite ntago bihagije kuri ba baturage bose niyo mpamvu tubaha mu byiciro tukavuga ngo abababaye cyane mu mudugudu tukaba ariho duheraho none hejo twabona ibindi tugahera ku bo tutari twahaye bigakomeza gutwaregera umuturage abona ku munsi wa mbere kandi aziko ari mu bari ku rutonde rw'abagomba kuzahabwa agakeka yuko atahawe abakanishi turababwira yuko batari mu cyiciro cyihariye bari mu cyiciro cy'abandi bose navuze abakanishi abamotari abanyonzi b'amagare abafundi abayede nabandi bose bafite indi mirimo ariko yahagaze bose tubashyira mu cyiciro kimwe ntago tuvuga ngo turafata icyiciro cy'abakanisha kwacyo cy'abafundo kwacyo ya bose twabashyize mu cyiciro kimwe cy'abari bafite imirimo yari batunze ikaba yarahagaze bakeneye ubufasha bwihariye ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana ruvuga ko iyi gahunda ikorwa kandi izakomeza gukora bukanemeza ko ngiyo habonetse ubufasha bwo gufasha abaturage bagizweho n'ingaruka z'iki cyorezo cya COVID-19 buhera ku baba batarafashwa kubona ibyo kurya Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana Mu gihe u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu ku isi bikomeje guhangana n'icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus mu Rwanda by'umwihariko ingamba zafashwe hari bamwe mu bakoresha usanga bari kwirukana abakozi babo mu buryo bamwe bavuga ko budasobanutse ibi nibyo byatumye tuganira n'urugaga ruhuza amasendika mu Rwanda atandukanye ariyo Sestrari Rwanda Sestrari yatangaje ko nubwo umukoresha yemere kuba yahagarika umukozi mu gihe cy'iminsi 90 ariko ngo muri ibi bihe bikomeye nk'ibi ngo ntabwo byakagombye kugenda gutyo dore ko ngo kenshi kugira ngo ibyo bikorwe impande zombi zibanza kubiganiraho none bamwe mu bakozi bamaze iminsi bagaragara hirya no hino mu bitangazamakuru bavuga ko ngo bari kwirukanwa n'abakoresha babo mu buryo budasobanutse abandi bagagarikirwa amasezerano ngo ibi byakagombye kumvikanwaho nk'uko umunyamabanga mukuru wa Sestrari Gana biraboneye Afrika abivuga nk'aho bakozi babirukanwe muri iki gihe cya covid nibyo itegeko riteganya ko umukoresha bitewe n'impamvu za tekinika ashobora guhagarika abakozi mu gihe kitarenze iminsi 90 ariko ibyo ngibyo nabyo bifite uko bikorwa arabyemerewe ariko hari uko bikorwa bibanje kuganirwaho n'abakozi abahagarariye abakozi cyangwa amasendika ahagarariye abakozi nekeza ko ni nacyo kitariho cyubahirizwa cyane muri iyi minsi uruhande rumwe rufata icyemezo rukagifatira urundi bitaganirweho kandi atari ko itegeko ribiteganya twasabaga ko abantu bakora ibiganiro bakumvikana bakareba kuko mu gihe kidasanzwe nk'iki ngiki hajyaho n'uburyo budasanzwe bwo gukora biriya bakoresha uyu munsi biteganijwe n'itegeko mu bihe bisanzwe mu buzima busanzwe
ariko uyu munsi mu gihe cya covid turimo isi yose yagize ibibazo bikomeye n'u Rwanda rurimo hagomba kubaho ubundi buryo bwo gukora budasanzwe aribyo twa dukunda kugaragaza kenshi dusohoye nk'amatangazo rimwe mu byumweru bibiri twerekana ibyo bibazo twabonye tugira nibyo dusaba kuko dusaba ko hari nka ministeri y'abakozi ba leta yadufasha ikadutangira umurongo ese mu gihe kidasanzwe nk'ikingiki twakoresha ubuhe buryo tudashingiye gusa ku byari biteganijwe n'itegeko aha kandi uyu muyobozi yakomeje asaba abakoresha ko mu bihe bikomeye nk'ibi aribwo hagomba kugaragara ubumwe abantu bagasengera umugozi umwe kuko ngo ntabwo ibihe bibi byaza cyangwa se ibihe by'akaga nk'ibi hanyuma ngo ubone ngo gutandukana n'umukozi wawe mu gihe wazamukenera ntabwo ari ngombwa yuko ukubahiriza amategeko ugatanga iminsi 90 nko iteganywa ndetse ukanabaza abakozi ukabyubahiriza yego ariko muri iki gihe si gihe abakozi bakwiye gutandukana n'abakoresha kuko nejejwe bundi bazabakenewe mu gihe cy'akaga nibwo abantu bashyira hamwe nibwo abantu bakora bashyize imbaraga hamwe hari ubundi buryo bushobora kuba urugero abakozi bashobora kuvuga bati turagabanya umushahara wacu bijya bibaho kandi turabyemera n'itegeko rirabyemera igihe hari ikibazo bashobora kuvuga bati ko dufite kontra igihe nari kuzajya muri konje mu kwa 10 reka uku kwezi kwa 4 tumaze mu rugo gufatwe konje ariko ni konje ihemberwa hari uburyo bwinshi abantu bashobora kuganira iyo batwiyambaje tubagira inama kandi bigashoboka turashimira ababikora batyo si wowe nyine utangaje ibi kuko n'umunyamabanga mukuru wa Stecoma ariyo sendika yabubatsi ababaje n'abanyabukorikori mu Rwanda Gana Habyarimana Evariste nawe yavuze ko nubwo inzego za leta ntako zitagira mu gihe abantu benshi barimo bataka bavuga ko ngo abakoresha babo barimo babigirizaho nkana ye abakozi abanyamuryango bacu bari mu rugo inzego za leta zigerageza kudufasha byaba mu mirire mu kutugira inama n'ibindi bitandukanye kugira ngo dushobore guhangana n'iki cyorezo abangira ngo nsaba abakoresha kudatererana abakozi muri ibi bihe baganire barebe icyakorwa kugira ngo igihe bizabyarangiye abakozi bazasubire ku kazi bahari bafite imbaraga kandi baganiriye ntekereza ko byagenda neza ibi usanga binyuranye na ka wa mugani ugira uti inshuti uyibona mu byago Celestin na yurusha amaboko BTN TV